Yego yego. Ugaraguwe mana narahagurutse kugira ngo abanya East Africans n'abanyafrika tubatabare tukore umuti bishime tubaho umurongo bagenderaho mu buyobozi bwiza ubutegetsi ubutegeka bidashoboka ku mugabane wa Afrika urekeraho nabo bategetsi bategeka bidashoboka nyuma abaturage bagira amahoro kuko turi abanyapolitiki beza b'amahoro kabuhariwe abarimu mpuzamahanga twigisha politiki nziza yego ijambo ni iryanyu bwa muzimya muriro we n'ibihugu byose by'abaturanyi East African Community Africa Leta Zunze Ubumwe za Afrika kabiri the United States of Africa tu no ku isi yose umubumbe wa Nyagasani yatwihereye mu ngune enye z'isi mwese ijambo ni iryanyu yego no gushima ushatishika tubwira Imana ati Imana yego umugaragu wawe yego atashinde ufate kugira ngo ushobore abantu n'ibintu yego kwisi yego mu Rwanda yego yego abanyapolitiki beza b'amahoro izo ntambara zigomba kurangira tukazirangiza amahane n'amakarikari tukabirangiza iyo mipaka amapingo ku maguru y'abanyafrika tukayakuraho tukayaca none abanyafrika bakibohora byuzuye kandi byuzuza ubuziranenge bakajya bagenderanirana ku mugabane wose tugakora umuti birumvikana urwo n'uruca abana dushaka mu gihugu kumwe yego yego nuko natwe yego turaho yego nibyiza Imana no gushima Imana ushatishika tubwira Imana ati Imana umugaragu umugaragu wawe umurinzi atashinde yego amato kugira ngo ubiri matenda kandi n'ibintu yego cyogende neza mu gihugu yego yego ibitagenda byose tubikemure mu murongo umwe tubihe umurongo ugororotse udaheta mahaba namba murakoze cyane mu buvandimwe bazimya muriro murakoze ubahagarariye mu karere k'ibiyaga bigari yego yego namwe turabakiriye yego sawa urugendo rwiza urugendo rwiza kabisa irimbana Imana kugenda imbere Imana ngende imbere aho njya gusinyisha hose mu gihugu hose nsaba abaturage kunsinyira imikono yabo bansinyire yego Imana ifatireho inkomeze ikomeze n'abansigikira n'abansinyira ivaho umutima umwe wa gikomando wo gushira hamwe urugamba rw'amahoro kubera turi abanyapolitiki beza b'amahoro yego yego komeze guteri munga kandi mu by'ukuri ndasaba abanyarwanda bose kugushyigikira kutera inkunga yego ibikorwa bikomeye byo guhirimbana no gushashakira amahoro ituze n'umutekano yego nize rero ko inshallahu abanyarwanda bagomba kukumva kandi bakagushyigikira yego muri byose bakaguterera ayo masinya bakayaguha yego hanyuma komisiyo y'amatora nayo nyine muratabizi ko ikoreshwa nta bwigenge bifite ibikoreshwa n'igitugu nyine cya leta cy'umukandida wa FPR Inkotanyi ubwo rero birumvikana nyine ntabwo ari ibintu biba byoroshye ariko ni ngombwa guhatana yego guhangana n'ibibazo byose no kubigaragariza rubanda ndetse n'amahanga yego urakoze rero Imana ikongerere kandi igufashe yego iturinde Imana ikukomeze cyane merci.
murakoze cyane Imani turinde dufashe ifasha abanyarwanda abanya East Africa n'abanyafrika n'ikiremwa muntu ku isi yose yego yaturemye tufitiye umugambi mwiza natwe tugomba kugira imigabo n'imigambi myiza rubanda rwishimira n'Imana yishimira kanterera icyemezo kavuga wa muruda mukuru we barafinda se kubo Fred komeza wese mihigo muri rubanda ubakorera umuturi numwa ya rubanda uri umusaza ukuri umunyapolitike mwiza w'ikinyejana n'ikinyagihumbi koko komeye byo guhimbana no gushashakira amahoro ituze n'umutekano nize rero ko ishobora abanyarwanda bagomba gukunda sawa urugendo rwiza kabisa irimbana Imana kugenda imbere yego yego murakoze muvandimwe koko Imana itufatireho itugendere hafi imbere n'inyuma iburyo n'ibumoso ba marayika baturinze cyane kubera itegeko ry'Uwiteka n'ubushake bw'Uwiteka hanyuma Imana iduha imbaraga ubwenge n'ubushobozi imirimo twerekeze y'amaboko tuyikorana umwete dushishikaye kandi ubudacogora ni muri urwo rwego muri urwo rugi muri uwo murongo n'abantu bose ibashire mu murongo umwe bose bagira imyumvire imwe igwisha mu murongo w'ibyo tubasaba kudusinyira izo sinyatire kugira ngo zitsindagire kandidatire yacu noneho yuzure muri neke komisiyo y'amatora ivuge wawe mikono baturage rubanda rwaragusinyiye natwe tuguhaye icyemezo cyo kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu wongere usabe abanyarwanda bagushyigikire bazagutore nk'uko bagushyigikiye bagusinyira ya mikono bityo rero ibyo byaba ari agasha kagatangaza kakatarabonekaho ku bufatanye bw'abanyarwanda mu mujyi umwe kandi bafatanyije mu byiza apana mu bibi bityo rero iyo niyo mbatura bukungu ya mbere fitensi ya mbere mu iterambere haba mu bitekerezo no mu bifatika n'ibidafatika bityo rero ni ikimenyetso kigaragaza ko ama serivisi azagenda neza ku ngoma yacu y'abaruda murakoze cyane mushinga nahe rwose murakoze kudusabira ku Mana no kudusabira abanyarwanda badushyigikire muri byose kuko turi abanyapolitiki beza b'amahoro kandi muri byose apana amahane ntidutekinika ntidutekinikwa turabyanga mukomeze gutera inkunga kandi mu by'ukuri ndasaba abanyarwanda bose kugushyigikira kugutera inkunga ibikorwa bikomeye byo guhirimbana no gushashakira amahoro ituze n'umutekano nize rero ko ishobora abanyarwanda bagomba kukumva kandi bakagushyigikira muri byose bakaguterera ayo masinya bakayaguha yego umugaragu w'Imana narahagurutse kugira ngo abanya East Africans n'abanyafrika tubatabare tukore umuti bishime tubaho umurongo bagenderaho mu buyobozi bwiza ubutegetsi ubutegeka ibidashoboka ku mugabane wa Afrika burekeraho nabo bategetsi bategeka ibidashoboka nyuma abaturage bagira amahoro kuko turi abanyapolitiki beza b'amahoro kabuhariwe abarimu mpuzamahanga twigisha politiki nziza yego ijambo ni iryanyu bwa muzimya muriro we n'ibihugu byose by'abaturanyi East African Community Africa Leta Zunze Ubumwe za Afrika kabiri the United States of Africa tu no ku isi yose umubumbe wa Nyagasani yatwihereye mu ngune enye z'isi mwese ijambo ni iryanyu yego shimana no gushima gushatishika twiri Imana ati Imana yego umukaragu wawe yego atashinde ufate kugira ngo ushobore abantu n'ibintu yego kwisi ugenereje mu gihugu yego mu Rwanda hose yego yego namwe murakoze